نعم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على حبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم ترشيميرا إمانا ندسيت في فلزمورني نجيشاي بنات محمد صلى الله عليه وسلم بفاني من نبشوجين بفلزمورني نجيشاي إمانا بفلزيكو ديابانا نامي نبقى متزامت في muri ya gahunda yo gusobanura kuri bya bindi abavandimwe bavuga ko bavuye mu idini ya Isilamu hanyuma bakaza bakabatwara babavanyemo yego nibyo kuvamo si ikibazo kuko ni uburenganzira bwabo ariko ikibazo cyavutse nuko babakoresheje bakabashuka bakagenda bakabashyira ahantu bakabambika amakanzu n'ingofero bakavuga yuko bari abashehe bakavuga yuko bari abamenyi b'idini ya Isilamu hanyuma bakagenda bakavuga ibintu bitabaho mu idini ya Isilamu akaba ari niyo mpamvu uyu munsi muri iyi minsi turimo kugenda dusobanurira abavandimwe kugira ngo niba koko bari barakwigishe biriya bintu bakubeshya yuko ari ukuri hanyuma usange yuko mu by'ukuri ibyo bavuze atari byo kuri ibyo rero tukaba dutangiye gahunda yacu tujya gusoma surati alifa surati akhrasi ni isaha 114 turebe imyemerere yabo turagenda tureba uburyo bagenda bereka ko abantu ko basenga imana kandi ko ugasanga binyuranije na bibiliya bara hano haravuga ngo kul a'udhu birabil fala kul huwa allahu ahad الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد ko izina ry'Imana nyirimuhwe nyirimbabazi vuga uti we ni Allah umwe rukumbi Allah uwishingikirizwa ndashaka ko dutinda ntiyabyaye kandi ntiyabyawe nta na kimwe kimeze nkawe tubonye ko imana itabyaye kandi itanabyawe ko nta niki isa nacyo ubwo iyo ugiye muri bibiliya ugasoma mu itangiriro haratubwira ko imana yavuze ngo tureme umuntu ase nkatwe none tubonye ko hano imana nta ki isa nacyo se buriya basa nk'iki mushiki wacu arakoze ngira ngo kuri mwebwe mubashe kumva uburyo yigishije uburyo asomye Korani yaravuze ati tubonye yuko Imana ntacyo isa nacyo nta n'igihwanye nayo yakongera ati ariko tugiye muri Bibiliya aravuga ngo Imana ngo isa natwe akabaza ati se buriya basa niki mukuri mushiki wacu wenda cyangwa se nawe yabwiraga n'abandi badukurikiye ntabwo Imana isa n'abantu Imana ntabwo isa n'abantu wenda na mushiki wacu kubarebye ishusho ye ubwe n'uri isobanura nk'uzuri ukoresha amarenga ubu bwabo ntibasa n'uwese Imana yabisa n'andi muri bariye icya kabiri Imana ntabwo isa n'umugore Imana ntisa n'umugabo yewe n'abantu bose ntibasa n'uwese Imana yabisa n'andi ubwo rero Korani ikivuga nicyo cy'ukuri ikindi aya nziza umurongo mwiza wa Korani yasomye urahamye neza icyo bita tawuhidi kumenya Imana Imana ikivuga uti qul huwallahu ahad yubwayo ni Imana imwe rukumbi Allahu samad ni Imana nyiri kwishingikirizwa nyiri ukwambazwa lam yalid wa lam yulad iyo mana ntiyabyaye iyo mana ntiyanabyawe ntiyabyawe kandi ntiyanabyaye kuko Imana iramutse ibyaye yabyariye indi mana iramutse ibyaye indi mana zaba zibaye nyinshi ngo mushiki wacu ubwo niba adukurikiye iyi video ndimva yuko ashobora kuzagira amahirwe yo kwibona
ibyo ari byo byose niba agiye gusenga Imana ibyara ubwo zaba zibaye nyinshi abasenga Imana nyinshi kuko kubyara nukororoka kubyara nukororoka Imana ubwo yororotse yakororoka iyindi mana zikaba nyinshi kandi ntabwo bibaho hanyuma ngo senga ubundi ngo basane iki twebwe dusane ibiremwa by'Imana dusana ba kadukurikire twumve ikintu agiye kongeraho niba badasanga Imana Imana ikaba itabaremye mu ishusho yabo buriya basanze eh nibyo twe dusa nk'abantu Imana yaturemye mu buryo bwayo yaturemye mu buryo bwayo itoranije kandi yishimiye Imana rero ntabwo isa n'abantu bya byose ndaza nikwibuka nimara kwibuka ndaza kumuha n'umurongo ariko ku bantu babasha gusoma na Bibiliya kandi ndumva ari arimo gukoresha ku bantu baza gusoma muri Yesaya 46 ku murongo wa 5 haravuga ngo mwampanya nande twahwana kandi mwashushanye nande twasa niba badasa nk'Imana Imana ikaba itabaremye mu ishusho yabo buri abasa nk'iki ubwo icyo basa nacyo ni nacyo basenga Atrasura kifafiruna icyo basenga hari amagambo avuga ngo kulya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa la antum abidun ma a'bud wa la ana abidun ma abadtum ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين فوغوتي و فوغوتي يمغي بحكا نيمغي سينغراجيرا إبجو مغراجيرا cyangwa mwe ntimuri abagaragira uwo ngaragira uwo ni ndo ni Muhammad ubivuga cyangwa nge si ugaragira ibyo mugaragira cyangwa mwe ntimugaragira uwo ngaragira mufite idini yanyu nange nkufite iryanje dini namwe yarakoze cyane mbere wenda icyo twakwibutsa mushiki wacu nuko nubundi Imana yabwiye Muhammad iti babwira uti yemwe mwabahakanye abahakanye rero nabisobanukirwa abahakanye ni abantu badasenga Imana imwe rukumbi ubwo rero niba nawe yagiye mu mubare w'abahakanye ntabwo byaba ari byiza kubera ko niba iyo ayata yemera niba uwo murongo wa Korani atawemera ubwo yaba yafashe undi murongo utandukanye n'uwo kuvuga yuko abahakanyi bafite imyumvire bafite imyemerere yabo abantu bahakana Imana imwe rukumbi ntabwo nizere yuko aho agiye atagiye guhakana Imana imwe rukumbi cyangwa se imyemerere yafashe yahisemo atahisemo imyemerere yo guhakana Imana imwe rukumbi njye niyo nama namugira n'undi uwo ari we wese waba dukurikiye abahakanyi ubwo baba bavuga abakristo urabeshya yego ushobora kuba ari kubiyumva ariko Imana yahamagaye yabwiye Muhammad iti vuguti bahamagara abantu ati yemwe mwabahakanye imwe yivuze rero ngo ubwo baba bashaka kuvuga wenda ushobora kuba waragezemo muri ubwo bukristu ugasanga nabo ari abahakanye ibyo ni ibyawe ariko Korani ihamagaye Imana ibwiye Muhammad ngo ahamagare abantu bahakana abahakanyi. Niba badasenga ibyo asenga bakagira idini yabo nabo bakagira iyo dini urumva idini ni iyihe icyo ngicyo ko rwose niba udasenga Imana byanze bikunze udasenga Imana ubwo umuhakana Imana kandi biba ari uburenganzira bwawe ubwo idini ni imbaraga yiwe ubwo noneho tubonye ko afite idini adasenga nibyo dusenga hanyuma ikindi wenda nibutsa n'abadukurikiye ni uko idini atari ya Muhammad abantu benshi usanga baritwaje ku kantu ngo idini ya isilamu ni ya Muhammad icyo kintu ntabwo ari cyo idini ya isilamu
yatangijwe yatangiriye cyangwa se yahawe agaciro n'intumwa y'Imana na Ibrahim ari wa Aburahamu ndetse tunibutse n'abantu bavuga ngo idini ya Islam yatangijwe na Muhammad icyo ni ikinyoma Muhammad idini ya Islam yaje isanga ku isi ikintu Muhammad yakoze niwe muntu wahawe ubutumwa bwo kwigisha ku isi yose ariko izindi ntumwa zose zigishaga idini ya Islamu zigisha mu miryango y'iwabo buri ntumwa yari yose buri ntumwa yari yose y'Imana yigishaga idini ya Islamu urumva ko ubwo abahakanye ubwo bavuga abakristo nimba batasenga ibyasenga bakagira idini yabo na bakagira ya dini urumva idini ni yiwe ubwo idini nimbari yiwe ubwo noneho tubonye ko afite idini yadasenga nibyo dusenga aturebe ibyo asenga turareba surati jeni haravuga ngo qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba buguti nahishuriye ko hari itsinda mu majini ryumvirije Qur'ani ryumvirije mu byukuri twe turi abatsinda yumvise Qur'ani itangaje ubwo itsinda rya mu majini ryumvise Qur'ani itangaje ubwo twabanye ko noneho ari byasenga ibyasenga idini ye noneho twumvishije ko ari Qur'ani ariyo itangaje turaye ku Isiraheli ya 14 turi aya 14 iravuga ngo no kuba muri twe hari abayisilamu n'abatanye nyamara ababaye abayisilamu abo nibo baganye inzira igororotse urumva amajini yabaye abayisilamu no yabaye yazanye inzira igororotse kandi tubonye ko ari byo ariyo agira idini ye akagira n'ibyo asenga n'Imana yiwe ubwo Imana yiwe niyo n'idini ye niyo katurebe muri Yohana 14 na bien byose mushiki wacu aracyahuza buri kamwe gakeya kubera ko ni isura ya 72 ku murongo waho wa mbere ari yahereyeho yavuga ngo Muhammad asenga amajini ubu bisomye hehe harano avuze wowe ubwawe wisomeye umurongo wa mbere wa Qur'an usoma no mu cyarabu urongera usoma wa kabiri iyo nawe usomye mu cyarabu uwa mbere wavuga uti vuga uti iyo ni Imana imwe rukumbi Imana nyirukwambazwa uyu murongo wawusomye twawiyumviye umurongo wa kabiri wasomye uravuga ngo qul ya ayyuhal kafirun yemwe mwabahakanye la a'budu ma ta'budun ntabwo musenga uwo nsenga ni ukuvuga ngo izi aya ebyiri zombi cyangwa se izi sura ebyiri zombi wasomye yasomye imwe iravuga iti vuga uti Imana ni imwe rukumbi Imana yo nyirukwambazwa ntiyabyawe kandi ntiyanabyawe walam yakul lahu kufuwan ahad kandi iyo mana nta n'iki isa nacyo mu byaremye byose nta kigereranywa nayo hanyuma isura ya kabiri nayo ikagaragaza uburyo abahakanyi basenga ibigirwamana none mushiki wanjye kuki iyo mirongo Muhammad sallallahu alayhi wasallam yayigishije warangiza ugahita ufata Imana ukayigereranya n'amagini kandi amagini ari ibiremwa byayo ngo Muhammad ngo ubwo ntiyasenga ubisomye hehe aho Imana ivuga iti vuga uti yewe Muhammad uti nahishuriwe ko hari itsinda ry'amagini ryumvise Qur'an isomwa nuko rikavuga riti mu by'ukuri twumvise Qur'an isobanutse itangaje aha ngaha mbonera no kubwira ba bandi bandi batekerezaga yuko Muhammad ngo yabwiye ngo yaganire n'amagini ngo Muhammad yabwirije amagi uya Muhammad we yari arimo gusoma Qur'an ntabwo yari abizi yuko
hari amajini ahari kuko amajini ni ibiremwa by'Imana bitaboneka kimwe n'abamarayika ni ibiremwa by'Imana bitaboneka hari n'ibindi biremwa tutabona hanyuma bimwe muri ibyo biremwa byitwa amajini noneho uko Muhammad yasomaga Qur'ani noneho byo bigatega amatwi birangije biragenda bibwira bene wabo bye niba ari bene byene wabo birabwira biti mu byukuri twumvise mu byukuri twumvise Qur'ani itangaje ku murongo wa kabiri iyo Qur'ani iyobora iganisha ku kuri nuko turayemera kandi ntituzigera tubangikanye gaseni wacu Allah ni icyari cyo cyose Muhammad ibyo bintu byabaye byose ntiyarangize ntiyarazi ibyari byo ni niyo mpamvu hejuru avuga hati nahishuriwe ni ibintu byari bihishwe Muhammad yahishuriwe ntabwo yarazi ibyabaye ariko amagini yumvisha uburyo Qur'an isomwa yumvisha ibitangaza biri muri Qur'an yumvisha uburyo Qur'an ihambaye yubwayo aragendeje mu miryango yabo arayabwira ati mu byukuri twumvisha igitabo gihambaye gitangaje noneho arangije amwe muri yo aranavuga ati mu byukuri ntabwo tuzongera kubangikanya Imana ntabwo tuzongera kubangikanya Allah n'icyari cyo cyose iriwe isomo n'abandi bantu bajyaga bitiranya isura hanyuma yagiye ku murongo wa 14 reka nawo tuwugereho ngo ku murongo wa 14 rero kandi ko muri twe harimo abicishije bugufi aribo kwicisha bugufi aribo bayisilamu muri twe muri yo harayise yicisha bugufi yemera kugandukira Imana n'abatanye andi yanga kugandukira Imana kuko ngo amajini ahise acikamo ibice bibiri amaje kumva Qur'an harimo amajini yakomeje kwigomeka aratana abinkozi z'ibibi habamo n'ayandi kindi gice cy'amajini yahisemo kugandukira Imana kwiyoroshya yicisha bugufi ndetse nyamara abicishije bugufi nibo bagannye inzira igororotse yoyo byose wari wese arakurikira iyi ni imirongo isobanutse mushiki wacu rero wenda baramubwiye wenda buriya baramubwiye bati uvuge ko Muhammad yasengaga amajini kandi mu kuri yamaze kubona yuko Muhammad yasengaga Imana imwe rukumbi muri aya za mbere mu mirongo ya mbere yasomye Qur'ani yahereyeho n'uyu murongo abantu benshi ntabwo bari bawusobanukiwe ku bw'ibyo rero umurongo wa 15 rero uvuge ku majini ya tani ayo majini ni ikiganiro yagiranye Muhammad adahari ngo naho abatani bazaba inkwi z'umuriro wa Jahannam amajini rwango amajini yaragiye abwiriza yene wabo amwe yemera ayabwira ibyi uburyo Qur'an yasobanuye ibintu uburyo Qur'an yigisha uburyo Qur'an ari igitangaza hanyuma amajini amwe yemera kugandukira Imana andi rwango mbega yemera kugandukira umuremyi wayo andi aratana arigomeka hanyuma yigometse niyavugwa ko azaba inkwi z'umuriro wa Jahannam asomeye umurongo ubundi aramubwiye ibibi bya Yesu umuntu wigeze abimubwira nta n'ahantu bavuga ibibi bya Yesu kwanza n'uyu Yesu avuga kwanza we ni umwisilamu
Korali igice cyo cya 42 ku murongo wa 13 Imana yategetse Muhammad irambwira iti mu by'ukuri dini twaguhaye n'ibyo twahaye Noa n'ibyo twahaye Abrahamu n'ibyo twahaye Mose ni naryo twahaye Yesu Imana iramubwira iti kandi ntimuzigere mutatana kuri iryo dini rikomereye ababangikanyamana rirabakomereye abantu babangikanyamana iryo dini Imana yahaye intumwa n'abahanuzi rirabakomereye ubwo rero wenda aravuga ati ni umugorozi gusagiye umugorozi sinzi ibyo ari byo ariko sinumva aragorora gute ni ibiki agorora ni ibiki bigoramye sinzi ngo yagiye mu bugorozi Imana imworohereze ntazagoreke Imana izamuyobore aturebe muri Yohana surati ari kafaye 26 yo igaragaza ko ntacyari cyo Yohana 14 ho kagaragaza ibyiza bya Yesu ari byo bya ni nawo murongo wa Yesu tuma rwose ngiye numva nikundiye rwose ubugorozi n'umva nikundiye na Yesu haravuga ngo Yesu ni inzira n'ukuri n'ubugingo yumva umva ibyiza bya Yesu Yesu ati nimuhagarike imitima yanyu mwizere Imana nanjye munyizere nibyo itegeko ry'Imana muri Islamu nukwemera Imana ukemera n'intumwa zayo nibyo ngibyo Yesu nawe nicyo yigishije na Muhammad nicyo yigishije kwemera Imana mbere na mbere ukemera n'intumwa zayo ntimugahagarike imitima yanyu mwizere Imana nanjye munyizere mu rugo rwa data harimo amazu menshi iyaba adahari mba mbabwiye kuko ngiye kubategurira ahanyu kandi ubwo ngiye kubategurira ahanyu nzagaruka mbajyane wanjye ngo aho ndi namwe muzabeyo kandi aho njya inzira murayizi ubwo ni ukuvuga ngo Yesu we agiye gutegura hacu undi akavuga ngo nago sinzi ibyo nzakorerwa cyangwa ibyo muzakorerwa ubwo ni ukuvuga ngo ayo magambo iyo umuntu agiye ayasanisha uhita wumva koko ukuri uko ariko noneho ubwo umuntu yavuze ngo ngiye kubategurira ahanyu cyo cyane ngira ngo ibyo byose kuvuga ngo Yesu yagiye gutegurira abantu aho bazajya ntabwo Yesu ari uzabatwara ngira ngo iki ngiki twari twaragisobanuye hanyuma ikindi Muhamadi ngo yaravuze ngo ntabwo azaho azajyana abantu ibyo ngibyo urabeshye Muhamadi yaba Muhamadi yaba na Yesu yaba na Aburahamu nta kiremwa na kimwe kizajyana ikindi mu ijuru buri muntu uwo ari we wese azajyanwa mu ijuru n'ibikorwa yakoze ariko noneho igikurikiyeho umuntu uzahakana intumwa iyo ari yo yose uwo ngo ntabwo azajya mu ijuru uzahakana Yesu uzahakana Aburahamu uzahakana Muhammadi uzahakana buri intumwa iyo ari yo yose y'Imana uwo muntu ntazajya mu ijuru kubera iki intumwa z'Imana wabaga ari umuyoboro yabaga ari inzira iyobora abantu kugana ku Mana umuntu rero waramukaga ayigometse uwigometse ku ntumwa y'Imana uwo ari we wese yayivuga nabi yayituka yayihakana uwo muntu ntabwo azajya mu ijuru kubera yuko azaba ahakanye intumwa kandi uhakanye intumwa aba ahakanye n'uwayitumye aho Muhammad avuga ngo ntacyo nzabamarira we avuze ko ntacyo azatumarira ariko Yesu agaragaje ko agiye kudutegurira ahacu ubwo noneho mitafata umwanzuro wo kumwizera nimazeyo bose tukaba dufatanije umurimo igihe cyose muzanyenera ndi tayari ibyo mbasa nanjye nisaba mu izina rya Yesu yarakoze ati igihe muzankenera ati nahisemo ukuri mushiki wacu ibyo byose ku kiganiro cyashoje bigaragara yuko asa nk'aho ahuzagurikamwo kubera yuko aho agiye hose ni ukuvuga ngo umuntu ari wese uzahakana Muhammad agahakana Yesu agahakana n'izindi ntumwa zose uwo muntu ntabwo azajya mu bwami bwo mu ijuru hanyuma we navuze kuri Muhammad ese gukurikira Muhammad twebwe abayisilamu twebwe nta ntumwa turobanu n'undi wese abisobanukirwe niyo mpamvu babwira ngo intumwa z'imana zose zari abayisilamu
harimana mu Qur'ani mu gice cyawo cya gatatu ku murongo w'ijana na mirongo itatu na gatandatu haratubwira ati yemwe bayisilamu muvuge muti twemeye Allah n'ibyo twahishuriwe ari nabyo byahishuriwe Iburahimu Ismaili ari we Ishimayeli Isaka ari we Isaka Yakubu ari we Yakobo n'urubyaro rwe ibyahishuriwe Musa cyangwa se ari we Mose ibyahishuriwe Isa ari we Yesu ndetse n'ibyahishuriwe abahanuzi biturutse kwa Nyagasani wabo nta n'umwe tuvangura muri bo kandi niwe twicishaho bugufi ngo twebwe intumwa z'Imana zose turazemera hanyuma tujye ku kibazo cya mushiki wacu bavuga ngo Muhammad ngo n'uburenganzira bwo kuvuga ariko ese Muhammad kuko nta kintu azamarira abantu bamukurikiye kuko gukurikira Muhammad niko gukurikira Yesu nako gukurikira Iburahimu nta muntu wakurikiye Muhammad uhakana intumwa z'Imana ukurikiye Muhammad abakurikiye na Yesu ukurikiye Yesu ni itegeko ko agomba gukurikira na Muhammad ndetse n'akarusho ko Muhammad ari we ntumwa yatumwe ku isi yose akaba ari we ntumwa yasozereje intumwa n'abahanuzi ku murongo wa igice cyawo cya gatatu cya Korohani ku murongo wa mirongo itatu na rimwe hagira hati yewe Muhammad vuga uti yewe Muhammad niba koko mukunda Allah nimunkurikire Allah azabakunda anabababarire ibyaha byanyu kandi Allah nuwubabarira ibyaha nyirimbabazi kwa ngo gukurikira Muhammad ntabwo ari ikintu cyo gukinisha uzakurikira Muhammad Imana izamukunda ndetse imubabarire n'ibyaha bye niyo mpamvu kuba mu Bisilamu bakurikira Muhammad na mahirwe ndetse yo mahirwe abunwa n'abaki bavandimwe rero buruhare wese rwose nagira ngo mbibwirire iyo uhakanye Muhammad uhakanye na Yesu nubona umuntu atemera Muhammad ntuzire gufunika azaba atemera na Yesu ntuzire guhangayika rwose na Yesu azaba atamwemera kuko ibyo rero iri somo iki gice tukaba tugisoreje hano mushiki wacu akaba ari usoje ikiganiro cyacu cyo kuri Shishoza TV ku bibyo rero bavandimwe bo kuri Shishoza TV tukaba tubashimiye ku buryo mwadukurikiranye ngo gusa mugerageze gukora subscribe munasharinga munasakaza ku bandi kugira ngo n'abandi bagenzi bacu babashe kumva aya masomo kandi nsuhuza n'abavandimwe bari bakoze iyi video mbabwira yuko n'abayikoresheje yewe n'abagize uruhare kugira ngo abantu bave za Kibungo babajyane za Ruhengeri nanabashishikariza yuko nabo bayumva kandi imiryango ya Isilamu irakinguye imyanya yabo irateguye rwose tubahaye ikaze wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu imana ibishimire kandi bahe n'umugisha.